Dore ibimenyetso bigaragaza umukobwa uzavamo umugore mubi. Hari imyitwarire abakobwa bamwe na bamwe bagira ishobora kugaragaza ko bazavamo abagore babi, kabone n'ubwo baba bafite ubwiza butagereranywa kandi bashyigikirwa na benshi. Iyi myitwarire nyirayo aramutse adahinduye yatuma aba umugore uteye ubwoba, utizihiye urugo. Kuba uri umukobwa mwiza ntibisobanuye ko uzavamo umugore mwiza, ni ibintu bibiri bitandukanye. Ibi ni ibimenyetso byerekana umukobwa ushobora kuzavamo umugore mubi. Umukobwa uhora ategeka. Abakobwa bahora bategeka ndetse bagashaka ko uko bumva kandi babona ibintu ariko bigenda bavamo abagore babi. Umukobwa uhorana ibitekerezo biruta iby'abandi, agahora yumva ko ari we uhora mu kuri wenyine, ntabashe gucira bugufi abandi, avamo umugore mubi. Yubaka urugo ruhoramo intonganya zidashira. Umukobwa udatega amatwi abandi. Gutega amatwi abandi ni ingenzi kandi bifite akamaro kanini cyane. Iyo ubasha gutega amatwi, kumvikana n'abandi ntibikugora, bigufasha kubasha kumvira umukunzi wawe. Umukobwa utajya abasha gutega amatwi abandi, bizamugora no kumenya gutega amatwi umugabo we, bizamugora kubaka urugo rurimo ubwumvikane. Umukobwa utanyurwa. Ingo nyinshi zirambana zubakira ku kunyurwa. Kuba utanyurwa ukiri umukobwa, nta n'ikikwemeza ko uzanyurwa ugeze mu rugo rwawe. Kunyurwa bituma urugo ruhoramo amahoro. Umukobwa utanyurwa iyo ageze mu rugo rwe ahora ashaka kwakira byinshi akibagirwa no gushimira na bike yahawe n'umugabo we kandi ntako aba atagize. Nunanirwa kwishimira na bike umugabo wawe aguha cyuya ukamuhoza ku nkeke, urumva uzaba uri umugore mwiza? Umugore wikunda. Kwikunda nicyo kintu cy'ibanze gituma ingo nyinshi zisenyuka. Iyo iteka uhora witekerezaho gusa, ntabwo wazavamo umugore mwiza. Inshingano z'umugore mwiza ni ukwita no kuba umutima w'urugo. Mu gihe wikunda kandi wirebaho gusa, biragoye ko wazavamo umugore wizihiye urugo. Ntajya ashimira umusore bakundana, nta jambo ryiza yamubwira. Umukobwa uzavamo umugore mwiza ashimira umusore bakundana ku byo amukorera byose, ndetse akanamukomeza igihe hari ibyamuciye intege. Umukobwa utabasha gukora nk'ibi biramugora kuvamo umugore mwiza. Umukobwa uzavamo umugore mwiza kandi agaragarira mu magambo avuga. Umukobwa ubasha kubwira amagambo meza umusore bakundana agamije ko atera imbere akazavamo umugabo umwizihiye, aba azavamo umugore mwiza. Umukobwa uhoza ku nkeke umusore bakundana amubwira amagambo amukomeretsa, naba n'umugore niko bizakomeza. Umukobwa ugoye gushimisha. Abasore benshi ntabwo bazi ko bashimisha abakobwa bakundana, ariko atari uko bataba bagerageje, ahubwo kubera ko abakobwa benshi bagoye gushimisha. Abakobwa bagoye gushimisha. Iyo bubatse urugo babera umutwaro abagabo babo. Iyi nkuru muyigejejweho na Bangamike Habyarimana.